Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge w'Ubusasamana ahazwi nko ku Mugonzi cyangwa se kuri 40 humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 29 wishwe n'abantu bataramenyekana mu nzu yaracumbitsemo iyi nkuru yamenyekanye mu masaha mu gitondo yuko uyu mukobwa witwa Gasoranje wakoraga umwuga w'uburaya nk'uko bamwe mu bawukoranaga babyivugira bavuga ko ngo baje kubona umurambo we uri hamaraso menshi bisa nkaho ngo yakubiswe ikintu kiremereye mu mutwe ariko ngo bamwiciye bari bamukuyemo imyenda yose ndetse ngo bahasanga n'udukingirizo ndetse n'amafaranga yari afite bamwe mu bo bakoranaga uyu mwuga bagana na BTN TV bavuga ko ngo bakeka ko abamwishe babanje no kumusambanya ahubwo ngo bakananiranwa kumvikana ku biciro ngo bikaba ari byo bakeka byaba byakorewe nyakwigendera kugeza aya magingo ni ikibazo giteye agahinda umwana wacu nawe bamwishe nabi bamushinyaguriye cyane yego ikintu tubona cyacikanga inda yaziranga na za mayubu bivazemo n'ibisanga nicyo kintu cyatuma bicika makoranaga aba bakora umwuga w'uburaya ahazwi cyane nko kuri 40 bavuga ko ngo bababajwe cyane no kumva inkuru ya mugenzi wabo wishwe n'abantu bataramenyekana aho bavuga yuko ngo kugeza kuri ubu bifuza yuko ngo uyu mwuga bawuhagarika bitewe nuko ngo batangiye kugirirwa nabi bakavuga ko ngo baramutse babonye igishoro yewe ngo uyu mwuga bawuhagarika bagashaka ibindi bakora inama saba wabagira inama bakumvikana nuri ya moto uramubwira gashaka kugukubita gusabugira iyo nama bashaka kugukubita ahubwo ya muyi moto ya umwana n'umunyeshuri n'umwuga nise wajya ku ishuri byibura urumva bose ukabukora uvuye ku ishuri ikibazo nyine ni umwebwe mu maboko yacu ni mwe mugomba gufata imbaraga zanyu dukeneye ingamba zikomeye hakorwa ikirere kurinda umutekano uhamye mukamenya sekirite y'umudugudu wacu kuko ni naho biganje cyane aho bita kuri 40 niho bari ni naho ikibazo kiri kuvuka reba batangiye kwicuma ejo bazicunda ubwo rero murabona ko ari leta dukeneye kugira ngo iduhe imbaraga abaturage batuye muri aka gace ko ku Mugonzi bagana na BTN TV bavuga ko ngo ubwinshi bw'abakora uyu mwuga w'uburaya bamaze kwiyongera cyane ngo ubundi ngo wagira ngo ni ikamyo yabazanye ibamena muri aka gace ikibabaje ni uko ngo usanga ari n'abana bakiri bato b'abangavu bahitamo kuva mu ishuri ubundi ngo bakaza kwicuruza ariko ngo ugasanga abibatera ari n'abagore biyemeje kuza gukora uyu mwuga w'uburaya aha kuri 40 zimwe mu ngaruka zitandukanye ubwinshi bw'izi ndaya ngo urugomo rukunze kugaragara mu masaha nimugoroba aho usanga bamwe baterana ibyuma abandi ngo bagakebana inzembe ariko ngo ugasanga nta cy'ubuyobozi bw'aka karere bukora kugira ngo iki kibazo cy'izindaya zibe zacika muri uyu mujyi wa Nyanza kuri ubu aba baturage bifuza ko izindaya zagabanuka muri uyu mujyi wa Nyanza kugira ngo n'abaturage batuye muri aka gace babashe kubona umutekano kuko ngo umunsi ku munsi ngaho kugira ngo abangaba bicuruza bagabanuke ahubwo ngo usanga umubare wabo ukomeza kugenda wiyongera hakazwe ingamba z'umutekano uburyo bwo kugira ngo aho abantu bari nk'aha ngaha ari benshi abashe kuba hari umutekano uhagije ku buryo nta muntu uhuriramo n'ikibazo indaya nyinshi ari izisanzwe ari izigenda ziza shyashya nabo ubwabo bagirana amashyari yego nabo ubwabo bagirana amashyari ugasanga ngo nguriya basigaye barangwa abagabo ngo gutya ari nabyo bigenda bituma n'umuntu ukurizamo n'urupfu nyine leta nifate ingamba ingamba bwo buriya ari indaya ariko buriya abigishijwe bahinduka abantu bazi Bizimana Egide umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge w'Ubusasamana aganira na BTN TV yavuze ku rupfu rwa nyakwigendera koraga umwuga w'uburaya
avuga ko ngo mu byukuri ngo yishwe n'abantu bataramenyekana ngaho bamusanze hari umuvu w'amaraso menshi ariko ngo kugeza aya magingo haracyakorwa iperereza wamenyekane ababa bamwishe uyu muzi agira inama abicuruza cyangwa se aba bakora umwuga w'uburaya yuko ngo bawuhagarika kuko ngo harimo ingaruka nk'izi zikunze kubibasira bakabare ku umwuga w'uburaya ubundi ngo bagashaka ibindi bakora inkuru y'umukobwa wa Solange wishwe muri kigaragara cyo nuko ahantu yaguye hari amaraso bigaragara yuko yishwe ariko ntituramenya ngo bamwishe ninde cyangwa se yishishije iki biracyari mu iperereza inzego zifuza kubyakomeza iperereza kugira ngo tumenye mu by'ukuri uwamwishe hari abakekwa bari bashakishwa kujya bashakishwa amakuru yose yegeranywe kugira ngo uramutse yakoze icyaha akizwe inzego z'ubutabera aba nabo nabo dukeka ko akora umwuga w'uburaya hano kuko harimo n'ababyemera bavuga ko akora umwuga w'uburaya hano abaro barakomeza kudufasha mu gutanga amakuru kuko bumva iyo bapfuye bakoranaga ne babonaga ahangaha bashaka kuza gufatanya rero n'inzego zitandukanye kugira ngo batange amakuru amenyekane icyo bakora cyangwa ubwo twakoraga iyi nkuru urwego rw'ubugenza cya Ribu rwari ruhari narwo rugikomeje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera inzego zitandukanye zahisemo kuza gufata abakora umwuga w'uburaya bazwi cyane ku izina ry'indangamirwa cyangwa se bicuruza baza gutabwa muri yombi aho baje kuzanirwa imodoka ya kwasiteri ubundi babinjizamo babajyana kuri sitasiyo ya polisi ikorera mu karere ka Nyanza ngo bajye kubaganiriza nawo murambo w'uyu mukobwa wakoraga akazi k'uburaya waje kujyanwa mu bitaro bya Nyanza kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma ni mu gihe urwego rw'ubugenza cya Ribu no muri aka karere rugikomeje gukora iperereza kwabagize uruhare mu kwicanya kwigendera iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahandi ndahazwi nko kuri 40 cyangwa se mu mugonzi ndi mu murenge w'Usasamana ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo hasi nimba wenda uri nyakamwe bagende bamukubitisha kibondo reka se undi we ntarabyara nababyeyi batuye mu karere ka Rurindo mu murenge wa Bushoki mu ntara ya Majyaruguru bavuga ko bakomeje guhangayikishwa n'ikibazo cy'umubare ukomeje kuzamuka w'abakobwa babyarira iwabo nyamara bataruzuza imyaka bityo ariko bagashyira mu majwi ko iyo bamaze kubyara inzego z'ibanze zibaha ubufasha buzabafasha kurera aba bana baba babyaye ibyo aba babyeyi bavuga ko uku nguko ari ugutiza umurindi uru rubyiruko ndetse ntibanatinya kuvuga ko akenshi iyo babyaye ngo leta ibahemba nk'uko babitangaza ntureba nk'ubu nikoreye ubwatsi wene namusize mu rugo ningera mu rugo karabe ati ndigendeye gucagiga giye kugira gute ejo mu gitondo ngiye kubona mbona ntuye ho umwana abana ndere uburi umubyeyi ugira abana batatu bane kandi wewe wararangije kubyara ubwo se nitwe tubarira nabi cyangwa se hariho no ni wenda nako bumva muri leta bakavuga bati muri leta nabo baradushyigikiye barabashyigikiye ariko kuko ni mu barundarundi mubazane tubafashe bakabafashe kuki uriya watavuga ati nange kubyara bamfashe kera umukobwa arabyaraga yamara kubyara yabaye batafite inda bakavuga ngo bakajya kumuroha bajya kumuroha nta wundi wakoraga mu rugero rwanjye aho ngeze nta wundi wakoraga ariko noneho muri iki gihe arabyara n'undi akabyara n'undi akabyara ukagira abana abuzukuru batandatu mu rugo cyangwa batanu kandi wari ufite abana bangahe bane cyangwa batahasi nimba wenda uri nyakamwe bagende bamukubitisha kibondo reka se undi we ntarabyara kubera ko kenshi iyo umukobwa byariye iwabo aba yagakwiye gushyira ubwenge ku gihe akamenya icyo gukora akamenya ko avuye mu bwana ariko iyo bakomeje kumuha gutyo ashobora kugira kuvuga ati ni ibisanzwe ubuzima bugakomeza ubu ugasanga nyine ejo yenda byaye n'undi ni nk'ubupfayo ngo babafite muri gahunda umwana ufite ubwenge ntabwo yakagombye kugira ngo yiyandarike kubera none se n'iyo umuntu abyaye bakamuhemba akabona ntiyabuze igikoma ntiyabuze umwambaro ntacyo bamumarira aravuga ati ninjye uvunika akemera kafunga akigora bakomeza bifuza ko mu gihe hagaragaye umwana ubyarira iwabo ngo yagakwiye kuzajya ahanwa mbere yo guhabwa ubufasha runaka oya kudufasha ntabwo ari ukuvuga ngo niba ariko kubafasha niba afashe ariko noneho nimba umukobwa arabyaye
nunda arabyaye akana ka baramufashije nawe ati nange bagiye kumfasha baramuguriye ibitenge barabaha amahene barabaha iki ntacyo batabaho ubwo suri urumva ko leta yishyizemo nk'imbaraga kavuga iti umuntu uzongera kubyara bajye bamuha iki haniki niki wenda ntibagabanyuka nk'umuntu wenda nka leta bari umubyeyi hari cyo yenda kubikuraho nti yabikura bitewe ko ari nababyara ari batoya ariko ikagira n'uburyo yabigisha Mutuyimana Jeannette ni umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Bushoki ku murongo wa telefone ubwo twamuhamagaraga dushaka kumubaza iby'iki kibazo yatubwiye ko ngo ari mu nteko gusa ngo naza gusozoza kutuvugisha ariko kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru na kintu na kimwe yigeze adutangariza gusa aba babyeyi bavuga ko akenshi umukobwa yabyariye iwabo biteza ubukene mu miryango kuko ikiguzi cyo kurera umwana ndetse n'uwa wa mubyayi no kurera n'abasanzwe muri uwo muryango kiba kiri hejuru cyane ikindi kandi ngo amakimbirane nayo akiyongera mu muryango ibyo aba babyeyi basaba ubuyobozi bw'inzego zibanze kuzajya bakurikirana iki kibazo kugira ngo umubare w'abana babyarira iwabo muri uyu murenge wa Bushoki kibe cyagabanuka uko gikomeje kubahangayikisha Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda